hoye muraho neza mbiriwe neza mpinga nzima. Abantu benshi bumvaga mvuga amazina y'inka bagira ngo nanjye ndi imwe muri zo, ariko njye ntabwo ndi inka ahubwo ndi umutahira. Amazina yanjye ni Clarisse Kasi mwene Ntibazaremye Yosefu. Ntibazaremye Yosefu wa Rwagitima, ariko atari Rwagitima mujya mwumva mu ndirimbo, akaba Rwagitima aturuka kwa Ngabo Nziza. Akaba ari njye rero waje urongoye izaje gukwa umukobwa wacu Evodiya kuri uyu munsi. Nkaba ngira ngo mu gihe mbabwira amazina yazo mureke dutangirane n'amahanga. Abasaza ndabona ubwasa kose banza bagiye gusanzura, ariko ubu ngubu ndagira ngo abari aha ngaha nimba abasaza banjye bahageze, ntabwo bavuga abasaza banjye reka ntabwo ari abo tuvukana, ndavuga aba basaza bajya bankora mu biganza bagatuma ibiganza bigaba amariza bidasabiriza. Buriya ndagira ngo ngusabe kajya ubwo ngubwo karabe wamporeye mu nganzo, nakubonaga nkabona uri umusore mwiza ushima Imana, cyasa kose ndaza gusaba data azakumukingira. Korera mu nganzo nisanga biri buvemo ndaza kuva aha ngaha maze kurivuga nanjye, nubwo atari ibyo urivuga bwa mbere ariko buri buzankanga kubera ko nzaba nakwemeje. ahubwo rero nyamara wowe hogoza ntunaburanganyuka wajyana ko ngako bituma ngurata nyamibwa y'igikundiro bituma ngurata nyamibwa y'igikundiro. None rero ndagira ngo MC ugeze hahandi hari abasaza bamwe batajya batuma sayina ku isabane bushashe, dore ko ndeba hariya pasiteri yadebaga ikijisho avuga ati ese umukobwa tubuze hehe. Ababyeyi bari aha ngaha n'abakobwa bari aha ngaha ndabona munkanurira amaso, mwese murimo mbona mureba musaba yangwa, ariko ntabwo naje aha ngaha nitumye, njye bantumiye ntabwo nitumye. Ndagira ngo ngeze kuri ba basaza njye gufata umugisha, ariko ninshaka buriya nze no gutinda kuko nabonye pasiteri aha ngaha ndaza kumera nka Petero mubwira ati twubake ibiraro bitatu aha ngaha. Kimwe kiraza kuba urusengero ibiza gukorerwa murabizi, ikindi kiraza kuba inzira y'ubwode na furensi, icyo cyari ikiraro ndimo ndavuga. Ikindi kiraza kuba aho dushyira izo naje ndongoye. Abo basaza rero buriya ndabakeneye kugira ngo abari aha ngaha rero usabane bushashe ntazabakandira nshimire nkabashimira akarara. Buriya uraza kungeza ku muryango na
ababyeyi beza. databuja rero ahangaha kugira ngo bashimire bahereza izikuyo. Izikuyo rero zigizwe n'utwatsi umuhurura n'umuhurura uzatuma mugumya kwibaruka abakobwa beza nka Claude abasore b'iwacu bakabahurira. Hakabamo n'umushishiro. Nimuza kumukunda rero muraza kuzakira n'amaboko yanyu ibiganza byanyu bigabamariza kugira ngo mujye konora buriya bushyo bwakowe uriya mukobwa wacu. Nimuza kunshimira kandi muraza kumpereza umugisha muri uru ruhanga rwanjye kubera ko njye ndi umukobwa, niyo mpamvu byitwa uruhanga. nimumwongera murampa umugisha kandi ubirayobora ubutaha. Ni inshyushyu ikwiye abashumba, ariko iyo bamaze kwirikiza n'ubundi barenzaho n'ikivugo cy'ikibazo nabi. Murakoze cyane databuja, wagira ngo wamenye ko nari kuzabanza impanga ndabona umpaye amahasha buriya, kandi ntabwo nabura kubwira ayo musi buriya ibitugu byahetse ibitabo n'ibijya byikorera inzoga. Nagira ngo rero ushakire abakobwa bagenda n'udusuriya baze bantwaze, baze bantwaze. Ariko bari mu mbere nta n'icyambuza kugufasha wamfura. N'ubundi navuze ko uyu munsi nanjye bari buze kukungabira. Tangira utangire ugabanye ku mpano hakiri kare. Nongere ngere mu ka databuja. Databuja umubyeyi mwiza, uyu munsi nabonye ko aho mwabumwe nashyize amahoro kandi n'umugeni izo nagiye ndongoye mwabonye ko nimunganyika. Nanjye rero bavuze ko umugabo utagira ijambo ahora mu byicaro, nanjye niyo mpamvu mfashe uwo mwanya kugira ngo mumpere umugisha inshyimbo yanjye. Inshyimbo yanjye rwose si iyo kurwana ku ngufu, ahubwo niyo kuzigarura iyo zatamye. Nimungenera murayiha umugisha, ubundi nsubire mu rwuri, dore nta n'icyaha mperutse gukora. Ubundi Yesu yambabariye mbere kuko njye yakutse mpari, yambabariye icyaha cyo koresha, ariko njye ntabwo yigeze ambabarira gufotora. Niyo mpamvu ngira ngo bantu mwese muri aha ngaha aho nafotoye muze kumbabarira kuri icyo cyaha, ntabwo Yesu yakimbabariye. Databuja rero umugisha. Murakoze cyane databuja, kugira ibiganza bigabamariza ntabwo bizasabiriza. Niyo mpamvu nkandira aho ngaho yewe umunsi rwose gabanya ku mpano nyamuneka. Jyana akangaka gasigarana kano k'amasugi, hano bakita k'amasugi. Abantu benshi ndabizi aha ngaha batwerereye mu mpano zitandukanye. Hari abakoresheje za momo, hari n'abakoresheje ubundi buryo ntazi. Nanjye reka njye gutwerera bari abageni batazagira ngo njye naje aha ngaha nsarinda, ejo mutazagira ngo nitumye kandi mwarantumira. Niyo mpamvu ngira ngo Prince na Claudia gutezeyo Karame ntabwo bakihije uko biboneye. Banza usabe. Murakoze cyane databuja. Uriya kubera menyeranye na Yvonne dukina saye, nari nibagiwe ko n'ubundi nyine inzira zabyaye amashari ntabwo akiri bene wacu. Nyaboneka madamu Yvonne na nyakubahwa Prince, ndavunyisha iwawe kuko mwabaye umwe muranyemerera mfata ijambo muri iyi ngando ngira icyo mbabwira kuri uyu munsi. Murakoze cyane, munasubiriza iriya pare wapanze imipango yo guprotokora uyu munsi kugira ngo ugende neza mukomeza kuryoherwa. Bageni beza rero murankundira bahereze nanjye impano ya fanta. Iyi fanta Yvonne ayikunda kubi, niyo Prince yajyanye ajya kumuteka yarayijyanye arayimuhereza isobanura ati fiance. Aya magambo ane ari aha ngaha, harimo fazo na fiance. Amasezerano nagiranye nawe turayasohoje, amahanga bireba. Abari aha ngaha rwose ngenda umuhanga mu kuvugira inka mukabambere mu kunyima amashyi. Murankundira muyakire mutereke n'ayo mafura y'ibiryo mufite mu ntoki.
bayatereke hasi undi nanjye mu nyombe. Bageni beza Prince na Evode nimunkundire muhaguruke nimurebane mu maso. Yego kandi mugoroba mujye murebana gutyo. Uyu munsi Evode agiye guhindura injyana, arajya araririmba injyana, sinzi injyana uko izaba imeze, ariko buriya kureba mukubise ku gatama, mukubita agati ku rutama abikunda ku arasetse. Nanjye nimundebe bandebye mu maso ngo namo Simbi na Kasi, ngo namo Manzi na Cyuka, nimushake muzongereho na Nyandwi na Nyabyende, iwacu biremeye muracyari batoya. Amata yahoze yurayasize weme gukamisha udusigira umwaka nyamibwahe amatange n'irungu. Amashyi menshi ku mutangira w'abakozi cyane. Arakoze cyane mu mutarani mwiza. Ahubwo rero reka duhamagare bande kandi ikomeze dususurutse mu ndirimbo imwe.